Urukundo nyarwo rushobora guhindura buri kimwe, ariko ugambana nta munsi n'umwe azigera agera ku ntsinzi ye. Ubona nanjye nshobora kuba nka owner of company. Excuse me. Ese Robert aremera gutanga ibye byose kubera urukundo? How do you feel ndi boss wawe? Ariko rero at this moment ntabwo byashoboka. Lucas we kugambana bikomeje gufata indi ntera. Bikajya bita kubyumva. Robert, si gute uhagera? Ni gute hagera ubwambwe ngo ugiye ngo hajya ngo kuri dine ngo kuki? Lucas ntabwo agiye kumvana mu kazi kanjye kantwara imitungo. Ngomba guhangana nawe. Si ubize? Okay, nta kibazo. Ndashaka kuguha deal kandi urimo amafaranga afatika. Kurikira filime Trust No One kuri Analysis TV. Umva mbabwire, iyo sanduku ntiyifite ariko ntayo mubona. Nayo tubona. Umva Ruge, reka nkubwire. Okay, ibintu sawa. ntibishakwa wakabyara wenda kwiginze. Ahubwo reka mbabwire ikintu kimwe: nimwibeshya mukagira ikintu mukora ku mugore wanjye, Ruge, Ruge, ibintu biza kubaho ntabwo muza kubikira. Chéri, reka nkubwire wakabyara we, ndakwinginze. Uratwibagiwe. Mbabarira Aka kanya mubwire. uratwibagiwe. Mbabarira mubwire wokabyara we, mbabarira nukuri. Okay. Imana mubwire. Vugana n'umugore wawe. Ntabwo nyiri mu maboko yanyu. Umva Vugana Ruge. nawe. Ruge, ni ukuri kw'Imana bafatiye icyuma. Mbabarira utange ibyo bintu, ibintu ntibishakwa pe. Mami, si humura. Yewe we. Nta bushobozi bafite bwo kugira ikintu bagutwara. Abafite ubu ngubu ntabwo Oya, bafite icyuma. Bakunzi ba filime y'Inzira y'Umusaraba, ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane kuri iyi episode tugezeho. Nyiranambara noneho abashije kubona ikintu cyamutera ubwoba. Yari yarigeze umuntu udakangika, ashuka Fabiola ngo ntago yatinya ba kamarade, ariko ubu abashije kuba yagira ubwoba. Baje kumureba bamubaza Rugema, yuko aba basore bari gushaka Rugema cyane kubera ibintu yaba yarabakoreye. Rero nimba ugejeje kuri uyu munota tukiri kumwe, jya muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe. Nimba nta gitekerezo ufite, ubundi ushyiremo ama emoji y'umutima aho muri comment, kugira ngo turebe ko kuri uyu munota tuba tukiri kumwe n'abantu. Rero hano Nyiranambara, kamarade na Emile bari baje kumureba, baje kureba Rugema, kubera ko Rugema yabashije kuba yagambana we na wa musaza ise wa kamarade. Rero nibyo bitumye baba baza kureba Rugema hano kwa Nyiranambara, ariko ntago babashije kuba bamubona kubera ko Rugema ntago arabasha kuba yagera hano kwa Nyiranambara. Hari ahantu yagiye kuba ari, arimo aragambana na wa musaza ise wa kamarade wamuhaye impapuro z'imitungo yaba iri bageza. Rero niyo mpamvu atigeze aza hano. Barimo baragambana uburyo bashobora kuba bagurisha ya mitungo. Noneho bamaze kuba bakumvikana uburyo bashobora kugurisha iyi mitungo, bakagabana, noneho bakaringanyiza. Rero Rugema arimo arashuka wa musaza ati: "Ni wowe ugomba kujya kunoza guhinduza amazina ukitirirwa iyo mitungo," kubera ko Rugema asanzwe bamuzi. Rero kugira ngo bikunde azabikora aba hano, ariko ba kamarade bihuse cyane baza batarahagera. Hari ahantu bagicumbitse mu cyaro, yuko hari umuti wari warasigaye bari kuzaha Iribagiza ngo yibuke byose, niwe Rugema yari yagiye kuba yabasha kuba yazana. Rero ibi ni ibintu byatumye abakunzi bacu bagendaga bibaza ibibazo byinshi cyane. Rero ku bibazo bimwe na bimwe mwagendaga mwibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, mugiye kuba mwabisubizwa. Ariko twanabonye ko hano Iribagiza yari arimo arira cyane kubera ko ise wa kamarade yabashije kuba yamugambanira, we basigiye imitungo yari kuzaha ba Iribageza, ari we ufite na wa muti Iribageza yari kuzanywa kugira ngo yibuke ibintu byose, noneho bijye ku murongo. Rero Iribagiza yari arimo aririra Cyusa, amubwira ati: "Ise wa kamarade ni umugambanyi." Rero Iribagiza nawe yabimenye ko yabashije kuba yagambanirwa n'uyu musaza, kubera ko ari we wari ufite ubushobozi bwo kuba yavura Iribagiza akabasha kuba yakira, ariko abashije kuba yafatanya na Rugema mu gutwara imitungo yaba Iribagiza. Rero ni ibintu byagumye bicanga abantu benshi cyane, kubera ko iyi filimi iri kugenda idutungura. Hari amasomo ariko menshi turi kuba twabasha kuba twakuramo. Abantu batari kubasha kubona aya masomo turi kugenda tubona muri ino filimi, nk'aha ngaha aho Nyiranambara yashukaga Fabiola ibintu byinshi cyane, ngo azajye agira ibintu abasha kuba yakorera ba Emile, ngo azajye kwitanga kwa Emile babashe kuba barekura Rugema. Ariko urabona ko ariwe wari ufite ubwoba bwa mbere, nk'umuntu twari tuzi utagira ubwoba. Burya buri kintu cyose. Kigira ubwoba biterwa n'icyo cyagiye gihura nacyo. Niyo mpamvu mwabonye ko Nyiranambara nawe hano yari afite ubwoba bwinshi cyane, amanika amaboko asaba imbabazi, afite amarira menshi, yiregura ibintu, avuga ati icya mbere kiba ari ubuzima. Hano bahamagaye Rugema rero, byari biteye ubwoba kubera ko Nyiranambara twari tuzi ko ari umuntu utajya ugira ubwoba, twari tuzi ko ari umugore w'igishegabo wamaze kuba yakisobanukirwa. Rero ni ibintu byagumye bitungura abakunzi bacu. Nawe rero nimba byagutunguye, ntugende utagiye muri comment ngo ubitubwire ko ibi bintu ubonye kuri Nyiranambara bibashije kuba byadugutungura, yuko ni ibintu tubonye bwa mbere muri iyi filime, aho Nyiranambara abasha kuba yasaba imbabazi ku mugaragaro, noneho akaba yanapfukama hasi akaba yasaba imbabazi. Uri kumva ko rero hari isomo rikomeye cyane twabasha kwigira muri iyi filimi, nuko mutabasha kuba mwayabona. Abantu tubasha kubona iyi filimi uburyo igenda, hari amasomo menshi baba bari kutwigisha atambukamo, ko buri muntu wese uko wigira muremure kose ushobora kuba waca bugufi, biterwa n'umuntu ushobora kuba wagucisha bugufi. Abantu uba usuzugura ejo nabo bashobora kuba wabapfukamira bakagusuzugura nabo hari ikintu uri kubasaba. Rero muri iyi si, iyi nyigisho dukuye hano kuri Nyiranambara ni uko ugomba kubaha buri muntu wese, yuko ejo nawe ashobora kuba yaza kukubaha, kubera ko ntabwo uzi ejo ukuntu hazaba hameze. Rero ni ibintu byagumye kuba byatera abantu benshi urujijo. Nawe nimba hari ikintu kibashije kuba cyagutera urujijo muri iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, ujye muri comment ubashe kuba wakitubwira, kugira ngo tuzabashe kuba twagusobanurira kuri icyo kintu cyaba cyaguteye urujijo. Rero iyi filimi haba harimo amasomo menshi. Hari abantu muba mubona bakina ari abagome cyane, ntago bivuze ko aba ari abagome mu buzima busanzwe, ahubwo ni inyigisho baba bashaka kuduha zigiye zitandukanye. Rero nk'aha ngaha mwabonye ko ba Kamarade na Emile bakinnye ari abagome cyane, hano Nyiranambara arimo asaba imbabazi. Rero hariho abantu bagera mu buzima busanzwe mugatangira kuba mwabaha akato, mwahurira nko muri resitora ugatangira kuvuga ati dore wa mugome. Ntabwo ari ibintu byiza cyane kuba wabasha kuba watuka aba bakinnyi ba filimi kubera ibintu baba bakinnye muri filimi. Ibi ngibi ntabwo aba ariko baba bameze mu buzima busanzwe. Rero ntimukajye mubasha kuba mwabaha akato, yuko tumaze kubona abantu benshi bakina filimi babasha kuba bajya ahantu runaka nko mu ruhame cyangwa mu gusenga, agiye nko kwisengera, ugasanga abantu murimo murabacumuriraho, murimo murabavuga ati uriya muntu ni umugome namubonye muri filimi iyi n'iyi. Rero ntabwo byaba ari ibintu byiza cyane kuba wamucira urubanza, yuko hari isomo aba ari kutwigisha, ari kubasha kuba yatanga muri iyi filimi yacu. Rero nimba tugeranye kuri uyu munota, ndagusaba kujya muri comment ugatangamo ibitekerezo byawe, kubera ko ari ibintu byiza cyane kuba wabasha kuba watanga igitekerezo. Kuba uri kumva ikintu ukabasha kuba watangamo igitekerezo biba ari ibintu byiza. Rero icyo ngusaba nyine ubwo ni ukugera aho ngaho, nimba nta n'igitekerezo ufite, ugashyiramo ama emoji y'umutima, kugira ngo turebe ko tuba turi kumwe n'abantu, yuko hari abantu tuba turi kumwe bicecekeye batavuga. Rero jya ubitwereka muri comment niba ubasha kuba wakurikirana iyi video. Nubona hari ibintu bibi tuba twakoze, ubashe kuba wabitubwira muri comment, tubashe kuba twabikosora, ariko ibintu bikomeze kuba byagenda neza. Yuko ibi bintu igitumye mbivuze, hari abakunzi ba filime nyarwanda bagenda bareba ibintu muri filimi, bagera hanze umuntu bakaba babasha kuba yagera muri sosiyete nyarwanda bakabasha kuba bamufata nabi. Rero ibi ntabwo biba ari ibintu byiza, niyo mpamvu itumye mbigarukaho muri ino filimi yacu, kugira ngo abantu mubasha kuba mwakora ibi bintu mukaba mwabasha kuba mwaha abantu akato mu bantu bakina filimi nyarwanda, ntabwo biba bivuze, ntabwo aba ari ibintu byiza, ntabwo biba bivuze ko ibi bintu akora muri filimi mu buzima busanzwe aba abikora. Rero muba mugomba kubana nk'umuntu akigira gusenga, ariko kubera ko wamubonye muri filimi ugasanga uri kwirwa umucumuriraho, ntabwo ibi bintu biba ari ibintu byiza cyane. Nimba nawe ubasha kuba wabigira, rero ugomba kubicikaho, yuko ibi bintu bibabaza bano bakinnyi babasha kuba baduha amasomo yo kwifashisha mu buzima busanzwe. Niyo mpamvu mba nkubwira ati ibi bintu ugomba kuba wabicikaho nimba usanzwe uba ubikora. Rero hano twabonye ko uyu musore mushiki wa Iribagiza yari arimo akundana na Kanyana, noneho ibintu byabashije kuba byamera neza muri episode twabonye yarangiye, ibintu ho byari bimeze neza. Ariko nkwibutsa ko uyu musore abasha kuba yakundana n'abakobwa babiri, kubera ko bamukunze ari babiri, ariko ntabwo tuzi uwo azahitamo. Twabonye ko akundwa na Kanyana, akongera agakundwa na mushiki wa Cyusa. Rero ibi ni ibintu byabaye, ibintu biba bihuriranye muri iyi filimi, aho abakobwa babiri bagiye kuzaba barwanira umuhungu umwe, ariko sinzi ukuntu bizagenda. Nimba hari igitekerezo ubifiteho, tujye duhurira hano hasi muri comment, nimba tuba tubashije kuba twagerana kuri iyi minota. Tuba tugeze ahantu habashije kuba haryoha, ahantu tubasha kuba twakura isomo ry'umunsi muri filimi yacu Inzira y'Umusaraba, yuko hano nk'uko buri gihe mpora mbivuga, tubasha kuba twakuramo amasomo agiye akomeye, agiye atandukanye, kubera ko iyi filimi hari ibintu iba itwigisha tutabasha kuba twabona. Abantu benshi rero, nk'uko njya nkunda kubivuga, tuyireba ntabwo tuba tureba aya masomo abasha kuba yavamo. Twebwe turareba kubera ko dukunda filimi nyine Inzira y'Umusaraba. Rero haba hari amasomo bari kuduha, niyo mpamvu ubona umunsi umwe bakinnye ukabona filimi yakubereye mbi, ariko ntabwo biba ari ibintu byiza kuba yakubereye mbi, kubera ko aba ari isomo runaka baba bashatse gutanga, wowe ntubashe kuba waribona, niyo mpamvu iba yakubereye mbi. Hari abantu iba yafashije, iba yabereye nziza. Rero niyo mpamvu mba nkusaba kuba wakanda subscribe kuri iyi channel ngo ujye uza usobanukirwe buri kimwe, kubera ko ibyiza byose biba hano kuri ino channel. Nimba nawe hari ikibazo ujya wibaza kuri ino filimi Inzira y'Umusaraba, ujya ukitwandikira aho hasi muri comment, nurangiza ukande like kugira ngo ujye utwereka ko tuba turi kumwe n'abantu nyine baba babashije kugera kuri iyi minota tuba twagiye tubakorera. Ni iminota mikeya cyane ibasha kuba wakungukiramo ibintu byinshi kuri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, ukabasha kuba wasobanukirwa buri kimwe kigiye kuba cyakurikira n'ikiriho n'ibyayinyuzemo byose ubisanga hano kuri ino channel. Niyo mpamvu nkora nkubwira ati ntukajye ugenda udashyize igitekerezo aho hasi muri comment, kugira ngo tube tureba ko hari abantu tuba turi kumwe kugeza kuri izi saha tuba tugezemo. Ariko hano Iribagiza ari mu buzima butabashije kuba bwamworohera cyane, kubera ko yabashije kuba yagambanirwa, akagambanirwa n'uwo bita Rugema ndetse na se wa Kamarade, kubera ko se wa Kamarade niwe basigiye impapuro z'imitungo y'uyu mukobwa Iribagiza. Ariko rero yabashije kuba yamugambanira, bashaka kwirya we na Rugema, uwo muntu bizeye, bakaba baha ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo abashe kuba yazaha aba bana bakuze imitungo yabo. Abashije kuba yagambana na Rugema, agiye kuba yayibarya. Rero uyu musaza Papa Kamarade ni ibintu bitari byiza cyane yabashije kuba yakora. Ku bakunzi ba filimi Inzira y'Umusaraba, uyu musaza ari kuba yatubihiriza filimi, ariko niko abantu benshi muri kubivuga, ariko ntago ari byo, ahubwo ni isomo bari gutambutsamo muri kubasha kuba mwabona. Rero abantu badakeneye aya masomo nibo bari kubona ko uyu musaza ari kubabihiriza filimi. Rero tugeze kuri uyu munota, aho tugeze kuri uyu munota tukiri kumwe, mujye muri comment mushyiremo ama emoji y'imitima kugira ngo tuzajye tuba dukomeza kuba twabana muri video zacu zigiye zitandukanye. Uyu munsi ndabakorera akavideo gatoya karimo ubwenge bwinshi, rero ntuze kuba wacikwa muri video turaza kuba twabakorera mu kanya. Turaba turi kumwe, abo turaba turi kumwe bashyiremo ama emoji y'umutima menshi muri aho hasi muri.